Abanyarwanda hafi ya bose bafite amakuru ku cyitwa guhunga. Ubwo rero ngira ngo buri umwe wese aba avuga ati: "Byaba byose ndimo hano." Ubwo rero niba ibyaba byose urimo hano, kandi nanjye ndemeranya nawe ko ibyaba byose ugomba kuba urimo aho ngaho, inzira zisigaye ni ebyiri: hari iyo kubyihorera bikazakwikubitaho, hari n'iyo guhaguruka ugakora revolisiyo, nibura ugatanguranwa n'ako gatsiko katarakora ibara. Kuko utanguranwe nako katarakora ibara, hari aho ibintu byagarutse. Museveni ntabwo yaza kurwana n'abaturage bakoze revolisiyo, nta bindi bintu birenzeho yakora. Abo basirikare buzuye ibihugu, buzuye Afurika yose, sinzi ko bataha kubera ko abaturage bakoze revolisiyo ngo babarase, kuko nabo ubwabo ni abaturage rega, nabo baba baruhutse, guhora babikoreraho bajya kubagurisha. Bariya abantu uzi ko bacuruzwa? Uzi ko iriya ari human trafficking iri gukorerwa Abanyarwanda? Kiriya gisirikare kijya muri za Mozambique, hehe, ahantu hose bacuruza, iriya ni human trafficking, kuko ntawe upfa ngo nta n'upfa ngo bamubike, urapfa ugapfa nk'imbwa. Ubwo rero Abanyarwanda option imwe gusa bafite niyo gukora revolisiyo vuba, bagatanguranwa n'uko Inkotanyi zabakorera biriya zitekereza byo kujya kurwana ahandi, kuko nizijya kurwana ziragoswe pe. Noneho zanadekaraye intambara ko zizajya zijya guteza akavuyo mu bihugu binini. Ibyo bihugu binini nabyo byararambiwe, byararambiwe. Umunsi babakubise ntabwo bazabagarukiriza ku mupaka nk'uko babivuga, bazabazana babageze iyo. Nabo barambiwe guhora barwana guhera 96. Ninde wateje ibibazo? Ni u Rwanda. Ninde wateje ibibazo? Nabo barabirambiwe. Umunsi babakubise bazabakubita once and for all, ntabwo bizongera gusubira. Ubwo rero uzatega agahanga agapfana nazo. Cyakora kubera ko bazikunda cyane, iyo uzivuze buri wese ahita yigirira atya: "Toyato, ibyo uvuze bikubarweho, ibyo uvuze ibyo bikubarweho." Ubwo rero ucecetse n'ubundi ngo abavuze, siko bavuga? Ucecetse, uhigimye abavuze, ucecetse ucecetse aba aba yemeye. Yemeye. Ya, nari mbivanze. Uhigimye abavuze, ucecetse aba yemeye. Bariya rero bakubwira ngo bikubarweho, bariya rwose ni abantu basinyiye gupfana n'Inkotanyi, kandi ni benshi. Ko ari benshi. Ni benshi. None se umubare ko uhora uvugwa ari 2/3, biriya bintu bikaba nta kindi kintu kizabisimbura tujya tubona, ubwo nyine ese umuntu na choice? Jean Paul, si wowe wihitiyemo? Si wowe wifatiye icyemezo cyo guhunga? Cyane. Njye si njye wifatiye icyanjye cyo guhunga? Nabo bafashe icyo kugumana na FPR no kuvuga ko ibyo ndimo, cyangwa Jean Paul arimo, cyangwa Marie Jeanne arimo, bimubarwaho. Ubwo rero buri muntu na choice. Njye inama nabagira rwose, ku neza yabo, not ku neza yanjye, ku neza yabo, ni uko batanguranwa na FPR bagakora revolisiyo. Ariko niba ibyo batabishoboye, batega umutwe nyine, aho izagwa nabo bazagwa. Ubundi nababwira, urakoze. Urakoze cyane. Birababaje iyo turi kubivuga gutya kandi turi kubwira bene wacu Abanyarwanda ubu nyine Ariko bihita Jean Paul, biza. Tuba twababwiye n'inzira nziza zashoboka zatuma ibyo bintu bitababaho. None se ubu igisigaye ni uko ari wowe uzajya kubibakorera? Hari igihe najyaga numva bavuga ngo nimuze aba ari mwe mujya imbere. None se njyewe aho ngaho ntabwo mpari. Ni gute wumva ari njye ugomba kuza muri ako kaga kugira ngo wowe ukire? Kandi Gukira se nimba waragahunze. Gukira ninde ubifitemo inyungu mbere yawe? Ni wowe wa mbere ubifitemo inyungu. Njyewe ubivuga hano ni impuhwe ngufitiye gusa. Ya, murakoze. Urakoze cyane. Tiberinakoro God's House ati: "Ni nabyeyinka." Ubwo yavugaga Ikigande. Ikigande. Nuko ari Icyongereza se? Ni nabyeyinka, ni ikigande. Hari n'ibimeneka. Nabyeyika aya. Urakoze cyane. Ako kantu Tiberinakoro. Ngombe nkandika ahantu, kaze gashyire muri notebook. Tiberinakoro rwose arakoze cyane. Ni nabyeyinka, ako kantu turagafashe. Ubwo nyine ngo yagendaga ari ni purato hejuru, kuko urabizi baba babyigana, uvuga ati: "Muramenye, muramenye." Ni Na nabyo Beninga. Ye, ariko ubundi ibyo ngibyo ubundi ni nta nubwo twakabaye tunabimuseka. Ubundi jyewe nanakabimushimye. Nta kibazo. Nk'umuntu wirwanagaho agashaka ubuzima mu nkambi, agacuruza kugira ngo arebe uko yabaho atibye, atanasabije. Ariko ikibazo ni ukuza ukamera nka wa wundi ngo ukiri ububwa akabukubitira abandi. Noneho wumva ukuntu aseka impunzi, wumva ukuntu baseka abantu bari hanze, ngo turahunahuna, ngo turi makarito, turi ibintu ngo bisabiriza, ngo biba bishaka kuzuza inda zabyo, ibintu byinshi cyane. Ariko wakwibuka ubuzima bari abantu babayemo, ubuzima bari abantu babaye. Njye mfite data wacu yabaga i Bugande, yajyaga aza mu Rwanda, akaza rwose akahamara nk'ibyumweru 2, 3. Ba konseye bamara kubimenya bakabagurira nk'inzoga, bakababwira ati: "Tuguhaye icyumweru uzasubireyo." Agasubirayo akagenda ntacyo bamutwaye. Ariko ntabwo ubuzima yabaga arimo, ntabwo ari ubuzima wavuga ngo ni ubuzima buruta abantu babaga bari mu Rwanda. Kandi ubu ni umwe mu bashoboraga kuba wenda yavuga ati: "Nirwanaho, mfite n'abana nagezeyo, mfite umuryango." Ubuzima bari barimo ni ubuzima bw'impunzi ziri mu nkambi z'impunzi. Noneho ibaze kubugereranya n'ubuzima bw'umuntu wahunze akagera mu Bufaransa cyangwa muri Canada cyangwa muri Amerika, warangiza ukamuseka ye ngo abayeho nabi, ngo birirwa ngo boza imirambo y'abazungu. Koza imirambo y'abazungu se? Ikibazo, Jean Paul yaraje akubita abicururiza udutaro ngo bashake ibiryo by'abana babo, aca udutaro, aca ibyo byose azi, yirengagije uko yabayeho. Njye yenda ababa hanze bifite uko biriteye, ariko mwibaza abakarasi mu gihugu, abantu babimamira bishakira ibiryo by'abana, uwo akabica atagize ikindi abisimbuza, kandi yitwa umukuru w'igihugu, yirengagije bwa buzima yabayemo. We yagendaga asaba ati: "Ntimumenere nyamuneka icyandamutsa," kandi ntibanabikore. Abo bantu ntibabikore ari umunyamahanga, ibyo bikaba ntacyo byamwigishije. Aho niho njye mbona hari ikibazo: kutibuka, Nibyo. kutazirikana. Nibyo rwose. Marija, wanakomerezaho tugana ku mwanzuro. Ni ikibazo kimwe nabajije Mwemayire. Iyi ntambara abanyarwanda, Mwemayire we aravuga ati: "Se ko twababwiye, tukaba twarakoze uko dushoboye kose, tubigenze dute?" Ubwo nyine abahisemo kujyana na FPR bajyane nayo, abahisemo kugira icyo bakora bagira icyo bakora, nta kundi. Nkavuga nti biba binababaje wa mugani, kandi koko nibyo, na Mwemayire biramubabaza. Yabivuga kuriya, ntimugire ngo nuko yishimiye ko mwapfana na FPR cyangwa mwagera gute. Kubona inshuti, abavandimwe, iki tubabwira, tukababwira tuti: "Ariko dore uko ibintu bihagaze, mwebwe uko mubayeho ntitubibarusha, murabizi." Twebwe wenda tunavuga na kimwe cya kabiri, ikindi kimwe cya kabiri gisigaye ngo bibe 100%, murabizi, muzi uko bihagaze. Mwameshe kamwe mukabwira FPR, FPR ko ari ishyaka nk'andi mashyaka, ikigirayo igahigama, mukabona abandi bantu babafasha kuyobora igihugu uko mubyifuza. Ariko abantu bagasasa bakaryama, bive kwa Mwemayire da, ashwi, bive kwa Jean Paul, ngewe ntabwo, ashwi, ashwi, ashwi. Bo bahita bumva ko ngo ubwo uri kubabwira ngo nimukore revolisiyo, nimugire gutya, bumva ko ari inyungu zawe wowe uri kubivuga. Yewe se mfite Ntabwo ari inyungu zawe, Jean Paul. Inyungu zawe aho uri wazibona. Inyungu Aho uri personal wazibona. Inyungu personal n'ubundi, aho ndi ntabwo na wangereranya n'umuntu uri mu Rwanda. Ntabwo bishoboka. Ntabwo izo nyungu zawe rwose zabona zatuma ufata, nta nyungu zawe utabona aho uri. Ariko urabibwira umuntu ati: "Murimo kudushuka," ati: "Ah, mwebwe mwibereye ahantu heza, ni ku nyungu zanyu muragira ngo muze gufata ubutegetsi." Ubwo butegetsi bwose mwabo nimubahirike mu butware, nimukore revolisiyo mu bugumane. Ndetse mutegetse byaba bibi, njye nzabayoboka ni ukuri. Cyane rwose. Nimukureho FPR rwose, njye nzabayoboka. Cyane cyane. Wese ubundi twebwe twigeze tubaho tuyobora? Ntabwo twayoboraga kuva turiho muri ruriya Rwanda n'ababyeyi bacu no mu gisekuru cy'iwacu nta bategetsi babayemo. Mutagira ngo turifuza Nanjye ni uko rwose. Nta myanya dukeneye, nta dukeneye. U Rwanda ruyobowe neza, buri Munyarwanda akarwisanzuramo, nta kindi. Ariko abagomba kubikora, abagomba kugira ngo babikore ni mwebwe, ntabwo ari twebwe. Twebwe icyo tubafasha turagikora, tumeze nka ka kanyoni. Twebwe amazi yacu turayavoma kugira ngo tuzimye ishyamba, namwe nimuzane umusanzu wanyu, nta kindi. Ijambo ni ryawe, Marija. Murakoze, Jean Paul. Abanyarwanda se, icyo nababwira cyo nakwivugira ngo ibikundanye birajyana. Niba bakunda FPR, ubwo nyine bazapfana nayo, ariko niba batayikunda, ndagira ngo mbibutse ko uyu munsi ku itariki 15 hashize umwaka Idamange babwiye ijambo rimwe ryo kugerageza kwishakira ubuyobozi, kuko batayobowe, ari intama zitagira umushumba. None se nyuma y'umwaka Idamange avuga ati: "Niba mutabikoze, ibyo birabareba, ni mwebwe muzagira ibibazo. Ngewe ntanze umusanzu wanjye." Idamange yatanze umusanzu, nawe Jean Paul uriho uratanga uwawe, na Mwemayire aratanga, kugira ngo turebe ko abavandimwe bava mu kaga. Abitwa abayobozi babo uyu munsi bariho barabatera ubwoba, bababwira ngo intambara. Ahubwo nkavuga ngo uwo muyobozi ugutera ubwoba ngo hari intambara, kuki udahaguruka ngo umubaze muri cya gihe ahora akubwira ko utanga amafaranga y'imitekano, ko rwose 100% nta n'uwabatera bakomeye? Uyu munsi akaba ariho ababwira intambara. Mwamubwiye muti: "Iyo ntambara ijite habaye iki? Bwa bushongore n'ubukaka, ya mitekano mugemurira amahanga, mugurisha isi yose, abadutera baturuka hehe?" Niba uyu munsi rero batangiye kubibabwira, ikimenyetso kiragaragara ko mwananiwe kwishakira ubuyobozi bubabereye. Ubwo rero harangiza ababwira ngo ibikundanye birajyana, ariko niba mudakundanye Rero nibwo bafite, Marija, ubwo bafite nibwo bubabereye. Bwose ubwo butegetsi nibwo bubabereye, ubwo muzipfanire, muzijyanire nabwo. Ariko niba mwumva koko butababereye, mwongere musubire muri message ya Idamange, mukore icyo ababwiye. Icyo ababwiye aba ari cyo mukora, kuko nicyo gikwiye. Ndumva nta yandi magambo navuga. Revolisiyo niyo yoroshye: guhaguruka mugasaba uburenganzira bwanyu, abakangisha intambara mukababaza impamvu bababwira intambara uyu munsi, kandi barije isi yose ko ari ibitangaza, ko ari ibitabashwa, nta wabatera, ntaho mu kirere, hehe, mu mazi, simbizi. Ayo magambo sinjye nayavuze, ndasa n'usubiramo, yenda ntasubiramo neza, ariko yabivuze muri ubwo buryo. Bwa bushongore n'ubukaka bugiye he? Za mbaraga ntazi, iyi si yose iririmba. Ubwo rero umuntu wese yibaze, yisubize, kandi dushakire hamwe igisubizo. Tubereye hano kugira ngo dushakire hamwe igisubizo. Hari umuvandimwe wakunze no kuvuga ngo umuvandimwe aberaho ho gukura undi mu kaga. Twe twarahagurutse, tutanga ibyo dushoboye, ariko ntibirenzeho yenda byatangwa, ariko igihe twese dushyize hamwe. Ndumva nta yandi magambo nababwira. Ubwo mukomeze mwumve abahanuzi b'ibinyoma babasinziriza. Ejo muzajya kubona ngo ijuru ribaguye hejuru, ngo mwari muzi ko mukomeye. Ndumva nahagararira aho. Yenda niba ari no gusoza, ubwo turasoza, ariko nta magambo menshi umuntu yabivuga. Buri wese afite uburyo yabona igisubizo, ariko bakegera abantu bashaka ibisubizo nyabyo birambye. Murakoze. Murakoze cyane, urakoze Marijani. Ibisubizo nyabyo Abanyarwanda bategereje ni uko ubutegetsi buhinduka kugira ngo bifatire igihugu cyabo, bagishyire mu maboko yabo, hanyuma bagihe ubuyobozi nyabwo. Narabibabwiye, ndababwira nti umuntu uzasimbura FPR azasimbura. Yicare azi neza ko azategeka abaturage twamaze gutyaza, kuko umuturage uzaba umaze kwihagurukira agakuraho ubutegetsi bwa FPR, ntimugire ngo muzongera kubayobora nk'uko FPR ibayobora. Ntabwo ibategeka, ntabwo bishoboka, ntabwo bishoboka, kuko turifuza umuturage uzi inshingano ze, umuturage utarushya leta na leta itarushya. Sinzi niba byumvikana. Buri muntu akaba azi umwanya we awuhagazemo muri position ye neza, agahagarara mu mwanya we. Niba ari ibyo agomba nk'umuturage akabikora, niba hari ibyo leta imugomba nka leta nayo ikabikora. Icyo nta kindi. Mu gihe FPR yo ikoresha abaturage, ariko leta ibyo igomba abaturage ntibikore. Aho rero niho itandukanyirizo ry'ubuyobozi buzasimbura FPR rigomba kuzaturuka. Turabasuhuje bakunzi ba radiyo na televiziyo Ikamba, tubifurije ibihe byiza.